Yesu ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe, ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana ikomeze ibiteho aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, tugushimiye neza n'urukundo dukunda. Dushimye ko wabanye natwe ukaturinda, tukaba tugeze aya masaha nta gikuba cyacitse muri twe, icyubahiro ni icyawe. Duciye bugufi, turakwinginze kugira ngo twese tuboneze rwose, dukure umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Kimara kutubabarira ubane natwe muri umwanya wo kuririmba, twemerere mwami uyu mwanya w'umugisha n'ubipfabusa, kandi Mwuka Wera aganze ategeka mu ruhande rwacu. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye komeza turirimba indirimbo ya 70 mu ndirimbo z'agakiza. Reka gutinya ibiza kubaho, Imana izakurinda. Reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda nubwo uwo mutwaro uremereye, Imana irakurinda. N'ibyago biri mu nzira ucamo, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda. Imana imenya ubukene bwawe, Imana irakurinda. Komeza ubane n'Imana gusa, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda. Kandi ubwo uzaca mu bikomeye, Imana izakurinda. Uyimenyesha ibikubabaje, Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda. Imana irakurinda iminsi yose mu nzira ucamo, iraguhaza amahoro. Imana irakurinda. Amen, amen. Muririmbyi aratubwiye ngo reka gutinya ibizakubaho, Imana izakurinda. Reba ubushake bw'Imana gusa, Imana irakurinda. Imana ishimwe. Bene data, nimureke gutinya ibizababaho, Imana izabarinda. Imana iri kumwe natwe, kandi Imana iri bugufi bw'umuntu uwo ari we wese, ndetse ngo iri bugufi ku buryo ushobora kuyikabakaba ukayibona. Mwene data, ndakwinginga kugira ngo uyishake, uyegere kurushaho, ariko umenye ko Imana iri kumwe nawe,
kandi umenye yuko ijambo ry'Imana ryambwiye ngo iyakurokoye, haleluya, iyakurokoye ngo iracyakurokora, ngo kandi izakomeza ikurokore. Imana ishimwe. Mene data, ndagira nkubwire ngo ya Mana yabanye nawe muri bya bihe byashize, ya Mana yabanye nawe muri bya bindi bikomeye, na n'ubu iracyari kumwe nawe, ntaho yagiye, kandi izakomeza ibane nawe. Ni wowe wo kuyiba imbere, ni wowe wo kwishaka. Imana yacu ntigihinduka, Imana yacu ihoraho. Uko yakoraga kera na n'ubu ni kugikora, uko yakizaga kera na n'ubu ni igikiza, ntabwo igihinduka. Humura, komeza uyizere, ni ukuri izakurinda. Imana ishimwe. Ya yindi yakurokoye bya bindi bikomeye, na n'ubu iracyakurokora, kandi izakomeza ikurokore. Ni ukuri Imana yacu iracyakora. Witinye ibizakubaho, witinye ibyo uzacamo, witinye ibyo uzanyuramo. Haleluya, Imana izakurinda. Mwene data, Imana izakurinda. Reka ubushake bw'Imana gusa, ni ukuri, rekera Imana vora ikomeze igutware. Kandi Imana ni ifite urufunguzo rwa byose, ni ifite urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Yigirira icyizere, uyirekere urwo rufunguzo, izabana nawe kandi izakomeza ikurinde. Humura rero, humura, Imana yacu iracyakora, ntaho yagiye. Kwa kundi yakoraga kera na n'ubu izakomeza ikurinde. Ni Imana idahinduka rero, kandi Imana iri kumwe nawe. Witinya rero ibizakubaho, witinya ibiri imbere, kuko Imana izakurinda kandi izakomeza ibane nawe. Imana ishimwe. Ngo Imana irakurinda, ngo iminsi yose mu nzira ucamo iraguhaza amahoro. Imana irakurinda. Mwene data, ni ukuri dufite uburinzi bw'Imana bukomeye. Iyo ataba Imana hacu haba haribagiranye, iyo ataba Imana hawe haba haribagiranye. Ariko wibuke ko yabanye nawe muri bya bihe, wibuke ko hari ibyo yagukoreye muri bya bihe ikakwiyereka. Imana yacu rero iracyariho, kandi Imana irakurinda mu nzira ucamo. Hari bamwe bagenda bakava mu rugo bakagenda ariko ntibagaruke. Hari bamwe bagenda batwaye imodoka zikabarenza umuhanda ariko ukagaruka, kandi nawe uri kugendera mu modoka ukagaruka uri amahoro. Hari abaryama bagasinzira ntibakanguke, ariko wowe urakanguka kubera Imana. Jya uha Imana icyubahiro kandi umenye yuko iri kumwe nawe. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro ko iturinda buri munsi, ikaturinda ibitero bya Satani, ikabana natwe, ikananiriza ibitero bya Satani mu nzira. Imana ihabwe icyubahiro. Humura rero, uburinzi bw'Imana buri kuri wowe. Ese mwene data, ni iki watanze? Hari abo mwavukanye bapfuye, hari abo mwagendanye bapfuye, hari abo mwiganye bapfuye, hari abaturanyi bapfuye. Ntago ari uko ari mwiza kubarusha, nanjye ntago nari mwiza kubarusha, ahubwo ni ubuntu bw'Imana, ni uburinzi bw'Imana, ni Imana igufiteho umugambi. Ibyo ngibyo bijye bituma uhora ushima Imana kandi uyigirira icyizere, kubera ko igufiteho umugambi. Kuko hari abagenda ntibagaruke mwene data, hari abagenda ntibagaruke. Icyo ujye ugitekerezaho, utekereze ko hari ujya muri dushe agiye koga akagwamo kandi nta burwayi yari afite. Utekereze ko hari umuntu uryama ntabyuke bagategereza ko abyuka bagaheba. Ni ubuntu bw'Imana rero. Imana rero igiturinda iminsi yose mu nzira ducamo. Twaba turi mu nzira tugenda, twaba twicaye, twaba turyamye, Imana ijya ibana natwe ikaturinda, ikaduhaza amahoro. Imana ishimwe. Hahandi abantu babona ko bikomeye, hahandi abantu babona ko ubuzima bwarangiye, Imana ikaduhaza amahoro, ubundi bigatuma tunyura mu bidukomereye twemye nta kibazo duhuye nacyo, kuko Imana iba yaduhajije amahoro. Haleluya, Imana ishimwe. Aya mahoro Imana iduha, tugera mu bikomeye tukabifata nk'ibyoroheje kubera ko tuba dufite amahoro Imana iduhaza. Dushima Imana rero kubw'amahoro yaduhaye, dushima Imana kubw'ibyishimo n'umunezero yaduhaye, dushima Imana kubwa Kristo yaduhaye akatubera inshuti. Imana ihabwe icyubahiro.
ngo nubwo uwo mutwaro uremereye ngo Imana irakurinda, n'ibyago biri mu nzira ucamo Imana irakurinda. Mwene data, nubwo uwo mutwaro wikoreye uremereye ariko Imana irakurinda. Nubwo ibyo uri gucamo bigoye, nubwo ubwo burwayi bukubabaza, nubwo icyo kigeragezo kikujyanye kure, ariko Imana irakurinda. Mwene data, Imana izi ko ducamo bikomeye, irabizi. Humura, Imana irakurinda. Humura, Imana iri kumwe nawe. Nubwo ibyo byari bikujyanye kure, ariko ndi kugira ngo nkubwire ngo Imana irakurinda kandi iri kumwe nawe. Izi ubwo buremere bw'ibyo wikoreye. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo mwese abaremerewe ngo nimuze munsange ndabaruhura. Mwene data, ibyo ngibyo bikuremereye bizanire Imana, bizanire Yesu abikuruhure, kuko n'isezerano yatubwiye. Aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe ngo nimuze munsange ndabaruhura. Ibyo byose rero bizanire Imana, ibyo byose bizanire Yesu, ubundi abikuruhure. Nta wundi wakuruhura, nta wundi wagutabara. Yesu atakuruhuye ntabwo umuvandimwe yakuruhura. Yesu atakuruhuye ntabwo umuturanyi yakuruhura. Yesu atakuruhuye ntabwo inshuti yakuruhura. Ibyo bikuremereye umenye ko Imana iri kumwe nawe. Bizanuye ibishyire, kandi n'ibyago uri gucamo uhura nabyo mu nzira, ibyo byose Imana irakurinda. Imana iri kumwe nawe. Umva ko ufite Imana ikwitayeho. Imana itugirire neza. Ngo Imana imenye ubukene bwawe, Imana irakurinda. Ngo komeza ubane n'Imana gusa, Imana irakurinda. Imana ishimwe. Mwene data, najya nkubwire ngo ubwo bukene urimo, iyo nzara ufite, Imana irakurinda. Oh haleluya! Imana ijya iturindira mu bibazo. Imana ijya ibana natwe ikaturinda gukorwa n'isoni. Imana ishimwe. Ubwo bukene bwawe rero, icyo cyose ukennye, icyo kigeragezo ufite, ubwo burwayi ufite, Imana irakurinda. Imana irabizi ko uri guca muri ibyo. Imana irabizi ibyo uri guhura nabyo. Imana izi bikugoye. Imana irakurinda, iri kumwe nawe. Komeza ubane n'Imana gusa, Imana irakurinda. Mwene data, najya nkubwire ngo komeza ubane n'Imana gusa, kubera ko Imana yacu urayibwira ntiguseke. Imana yacu urayibwira ntikumvira ubusa. Imana yacu urayibwira ntige kukuganira, ahubwo ikabana nawe, ikakurinda kandi ikakuzanira ibisubizo. Komeza ubane n'Imana gusa, kuko Imana niyo nshuti nziza ibana natwe. Oh haleluya! Bene data, Imana n'ubuhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Komeza ubane n'Imana gusa, ubibwire Imana, kuko abantu bo ntacyo bagufasha Imana itabishatse. Ahubwo bibwira Imana, wibibwira abantu, kuko abantu ntacyo babikoraho. Icyo kigeragezo uri gucamo ntacyo abantu bagikoraho. Ibyo bibazo ufite ntacyo abantu babikoraho. Ahubwo komeza ubane n'Imana gusa, niyo iri bugukemurira ikibazo, kuko ibana nawe kandi ikabana nanjye. Imana ishimwe. Ngo kandi ubwo uzaca mu bikomeye, Imana izakurinda. Uyimenyeshe ibikubabaje, Imana irakurinda. Imana ishimwe. Mwene data, ubwo uzaca mu bikomeye, nugera ahantu wumva bikunaniye, nugera ahantu wumva bigukomereye, ujye ubibwira Imana ibane nawe, kuko n'isezerano iduhaye ngo Imana izakurinda. Bibwira Imana rero, ibyo byose bibwira Imana. Niyo ifite uburinzi bwizewe, niyo ifite ubuhungiro bwizewe. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo duhungire ku Mana, dutumbire Imana, niyo gisubizo. Mwene data, najya nkubwire ngo tumbire Imana, niyo gisubizo. Witumbire iby'isi, witumbire ibifatika, witumbire amafaranga, ibyo byose ni umusenyi. Ahubwo tumbire Imana, urebe Imana yonyine, uyibwire ibigukomereye, uyibwire ibikubabaje, uyibwire ibikujyanye kure, uyibwire ibiguciye intege. Niyo mufasha utabura kuboneka
mu byago no mu makuba. Imana ibamera umugisha kandi Imana ikomeza ibiteho. Ndabwira umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, nawe namwakire kuko ni amahitamo meza, niwe tuboneramo ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, nawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mumwakire. Abatari bamwakira muri mu gihombo, uyu munsi nimufate amahirwe mumwakire kugira ngo abafate ukuboko azabageze mu ijuru amahoro. Bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo muri iyi si turi abashyitsi. Wivuga ngo nzabikora ejo kuko uyu munsi urawuzi ariko ejo ntuhazi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire agufate ukuboko. Imana ibamera umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turagushimye nyakubahwa Imana, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye uburinzi bwawe, tugushimiye kujya ubana natwe. Oh haleluya, icyubahiro ni cyawe mwami. Iyo ataba wowe ahacu haba haribagiranye, iyo ataba wowe ntabwo tuba tugihumeka, ariko turashima. Oh haleluya, turashima kuri kumwe natwe, turashima kutajya udusiga. Imana igira neza, turagushimye, tugushimiye ko ubana natwe ibihe byose. Twaba turi mu bikomeye, twaba turi mu byoroheje, ujya ubana natwe kandi ukatwiyereka. Oh haleluya. Data mwiza, umuririmbyi aravuze ngo Imana izakurinda, ngo iminsi yose mu nzira ucamo, ngo iraguhaza amahoro, ngo Imana irakurinda. Mwami Imana ushimwe kujya ubana natwe. Sengera abankurikiranye, biteho Mwami Imana, bongere bagufate nk'umunyembaraga, bongere bakwizere, bongere bumve kuri kumwe nabo kuko ngo uzabarinda kandi uri kumwe nabo. Oh haleluya, urukundo rwawe ni rwinshi kuri twe, ngo biteho bagirire neza buri wese uko akwifuza kubone. Ariko Mwami ndabingingira kugira ngo ukomeze ubahe kunyura mu nzira nziza, barinde gucika intege, ahubwo ubahe gukiranuka mu izina rya Yesu. Mwami Imana, ariko ndakwinginze kugira ngo ikiruta byose ukomeze ubarindire ubugingo. Buri wese uko akwifuza kubone, urwaye umukize, ufite ubukene umuhe icyo akwifuzaho, uri mu bikomeye umugereho, umusure kandi uhindura amateka, utegereje urubyaro umuhe guheka mu izina rya Yesu Kristo. Udafite akazi ukamuhe, buri wese ikimukomereye umwiyereke rwose. Mwami Imana, dusengeye umurimo wawe, gabanya abarimbuka wongera abakizwa, badahinduka ubahindure mu izina rya Yesu. Komeze wigaragaze mu ruhande rwa buri umwe. Urakoze kumvishe gusenga, cyubahiro ni cyawe n'iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana ikomeze ibiteho kandi ibamera umugisha, kiruta byose ikomeze ibarindira ubugingo. Naho ubutaha. Bye.